nyakusandidi tuzara mu mbaho turabaramukije bakunze mudukurikira kuri uyu muyoboro wa yutube ibanga ry'ukwemera mugire amahoro y'imana tujye kubagezaho ikiganiro cyatanzwe n'umusasarudoti ari kumwe n'abajene bishyize hamwe bamubaza ibibazo bikurikira bati roho z'abapfuye zigaruka ku isi igihe umuntu avutse koko ni umuntu uba warapfuye roho ye igaruka ikavukira mu wundi muntu icyitwa reyinkarnasiyo cyangwa se taranspirikasiyo de zame ese koko niba dutegereje izuka ry'abapfuye ubu abapfuye kuva kera na kare ko hashize imyaka myinshi cyane isi isibayeho abapfuye ubu bari he hazazuka abari hehe abari mu ijoro abari mu muriro utazima abari muri turugatori nabahe bazazuka muri abo ese ntituzuka tuzamenyana ntabwo twari tuziranye umuntu uturiwe isengesho akaba atari muri purugatori wenda ari mu ijuru ese iryo senyesho rimugirira akamaro uturiwe isengesho ari mu muriro utazima ese iryo senyesho rimugirira akamaro uturiwe isengesho ari muri purugatori rimugirira akamaro gute tuvuga ko twemera urusange rw'abatagatifu ni iki urusange rw'abatagatifu ibibazo hamwe n'ibindi byinshi aba bajene urwo rubyiruko rwibajije umusasirudoti aragerageza kubisubiza yifashishije bibiriya nka gatifu ijambo ry'imana ikindi kandi muratwihanganira kuko ni ikiganiro cyatangiweho ntabwo ari ikiganiro cyari gicukumbuye gitegurwe habanza hashakwe ingingo zose zicukumbe zo muri teorojiya ahubwo ni ikiganiro cyatangiweho ako kanya ababajije bakurikiye niyo mpamvu hari aho murajya mwumva asubiramo hari aho wenda yavuga ijambo akabura uburyo arivuga ku buryo bunoze mu kinyarwanda ariko aba bajene bifuje ko icyo kiganiro n'ubundi cyanyura kuri iyi cano ya yutube ibanga ry'ukwemera kugira ngo kibe cyafasha benshi cyangwa se abandi bibaza ibibazo nk'ibyo urwo rubyiruko rwibazaga dukomeje kubifuriza kuryoherwa n'ibiganiro tubagezaho umukozi ukirisitu akozwe ba kirisitu bavandimwe mwatubajije ibibazo bijyanye n'ukwemera bijyanye n'amaherezo ya muntu muragira muti ese rohoza abapfuye zijya zigaruka ku isi icya kabiri igihe umuntu avutse burya koko se ni undi muntu uba warapfuye uba umugarutsemo akamuvukiramo cya gatatu muti ese ko dutegereje izuka ry'abapfuye uba bapfuye kuva kera hose isi yaremwa ubu bari hehe batuye hehe hazazuka abari hehe abari mu ijoro se nabo bazazuka nituzuka tuzamenyana nabo twari dusanzwe tuziranye ku isi icyanyuma muragira muti umuntu uturiwe isengesho wenda misa atari muri purogatori iryo senyisho rijya hehe ese hari undi ryagirira akamaro mbere yo gusubiza ibi bibazo bicukumbuye ngiye kubanza kuvuga muri rusange gutanga inyigisho ijyanye n'irangira cyangwa se urupfu rwa muntu amaherezo ya muntu iryo somo ryigwa muri teorojiya yitwa esikatoloji esikatoloji ni ukuvuga amaherezo ya muntu n'icungurwa rye mu gihe cye cy'urupfu turifashisha ijambo ry'imana birumvikana reka dusome ibaruwa ya mbere paul mutagatifu yandikiye Abanyakorini, umutwe wa cumi na gatanu duhere ku murongo wa cumi na kabiri tugere ku wa mirongo itatu na kane ibaruwa ya mbere paul mutagatifu intumwa yandikiye umutwe wa cumi na gatanu murongo wa cumi na kabiri kugera kuri mirongo itatu na kane ubwo hamamazwa ko kirisitu yazutse mu bapfuye bishoboka bite ko bamwe muri mwe bavuga ko abapfuye batazazuka niba bapfuye batazazuka kirisitu nawe ubwo ntiyazutse niba kandi kirisitu atarazutse ibyo twigisha nta shingiro ni ukwemera kwanyu gufashe ku busa bikaba ndetse twaba abahamya b'inyuma b'imana kuko twemeje ko yazuye kirisitu mu bapfuye kandi itaramuzuye niba ari byo ko abapfuye batazuka koko niba bapfuye batazuka na kirisitu ubwo ntiyazutse kandi niba kirisitu atarazutse ukwemera kwanyu nta manjwe mukaba mukiri mu byaha byanyu bityo rero n'abapfuye bizeye kirisitu barayoyotse niba kwizera kirisitu kwacu guhagarariye kuri ubu bugingo gusa twaba dukwiye kubabarirwa bitambukije abandi bose oya kandi kirizito yazutse koko bapfuye aba umuzuka mbere mu bapfuye bose nkuko kandi urupfu rwakuruwe n'umuntu umwe ni nako izuka ry'abapfuye ryazanywe n'umuntu umwe kimwe nuko bose boramye bitewe na damu ni nako bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri kirisito nyamara buri wese mu rwego rwe wibanze ni kirisito nyuma hateho abamuyobotse igihe azazira nuko byose bizarangire azegurira ubwami imana se amaze gusenyagura icyitwa ubuhangange ubutegetsi mubasha cyose kuko agomba kwima ingoma kugeza ko azashyira abanzi be bose munsi y'ibirenge bye umwanzi w'imperuka uzarimburwa ni urupfu kuko ibyanditswe ngo byose yabishyize munsi y'ibirenge bye igihe rocliste azavuga ati byose biranyeguriwe birumvikana ko hatabariwemo uwabimweguriye byose nyakorere igihe byose bizaba bimaze kumuyoboka ubwo umwana nawe aziyegurire se kwamweguriye byose kugira imana ibe byose muri bose bitabaye ibyo ababatirizwa bapfuye baba bashaka kugera ku niba koko abapfuye batazuka nicyo gituma bababatirizwa natwe ubwacu kuki twahora twishyira mu makuba buri munsi ruhora rungera amajanja simbeshya abavandimwe mwe kuzo ryanjye muri kirisitu y'ezu umwami wacu biba byara biba byaramariye iki kurwanya inyamaswa zo muri efezi niba koko abapfuye batazuka nimwemere koko nimwemere koko twirire kandi twinywere kuko ejo tuzapfa nimukishuke ku bana n'ababibyonona imigenzo myiza reka tugarukire hano iri ni ijambo ry'imana hano ngiye gukuramo ibintu bikurikira paul mutagatifu aravuga ati niba harimo abantu bamamaza ngo christ ngo abapfuye ntibazazuka ubwo twaba turi mu manjwe twaba turimo guta igihe na christ twaba duhakanye ko yazutse christ ni imana rwose n'umuntu rwose ni ukuvuga ngo yatsinze urupfu azuka mu kigo cyacu azuka mu mwanya wacu kugira ngo abone kuzatuzura nibyo bintu paul mutagatifu abwira aba christ b'ikorinne ati muramenye mwikwishinga ubuyobe ntabwo ubu buzima burangirira kuri iyi si ahubwo kirisitu yarazutse ni nawe uduha kuzuka iyo murebye nko ku murongo wa makumyabiri na kabiri aragira ati kimwe nuko bose boramye bitewe na damu ni ukuvuga bose bose bari kurangizwa n'urupfu bikaba birangiye ngo ni nako bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri kirisitu hano muhumve neza bose niko bazasubizwa ubugingo biturutse kuri kirisitu abantu bose niko bazazuka ariko biturutse kuri kirisitu aha mukumve neza si ukuvuga ko abantu bose bazajya mu ijoro oya ni ukuvuga abazemera kwishingikiriza kirisitu abo bazabona imana bazazuka bazabaho iteka hano ni ukuvuga ngo imana yageneye abantu bose umukiro ariko iwunyuza kuri yezu kirisitu ni ukuvuga uzahamya kirisitu akamunyuraho uwo azabaho iteka ikindi ku murongo wa makumyabiri n'icyenda muntu wese niba kirisitu atarazutse ni iki cyatuma bamwe babatirizwa abapfuye kubatirizwa abapfuye ni umuhango wakorwaga mu binyabijana bya mbere bya kiliziya aho abantu bagendaga bakibabaza bagahongerera ibyaha by'abapfuye wari umuhango umugenzo mwiza wo gusabira abitabye imana ntabwo ari ukubatizwa mu mazi ahubwo kwa kwigomwa ibishimisha bwa ibinyobwa no kwibabaza byitwaga rtificatio harimo no kubabaza umubiri ugira ngo uhongerere cyangwa se utakambire roho ziri muri purgatori ikindi rero tubona e, mu gitabo cya gitabo cya kabiri cyabamakabe umutwe wa mongo wa mirongo ine na gatau kugera kuri miroo naaanu itegeko rikomeye ryo gusabira abapfuye dutegetswe gusabira abapfuye nka mpasome mwumve amaze gukoranya amaturo y'abantu be yudamakabe ntabwo ari yudayisikariote mu isaziro rya kera witwaga yudamakabe yari umutware kandi akagira n'ingabo bivuge muri make uko byagenze bagiye ku rugamba abasirikari be ariko bagenda n'ubwoba bitwaje ibigirwamana bapfira ku rugamba bafite utuntu tw'utugirwamana mu mifuka bapfuye mu kubashingura babasangana ibigirwamana barateshutse kuri uhoraho nibwo rero uhoraho ababwiyate abantu baranshumuriye ngo aho nimuhongerera ibyaha byabo nibura bari bagiye kundwanirira ariko bashidikanyaga mu baturira ibitambo bakurwe ku ngoyi ibyaha byabo ngo uwo yudamakabe yumva iyi imana akoranya amaturo n'abantu ngoyohereza i uruzaremo amadarakima yari amafaranga yakoreshwaga iyo ngiyo ibihumbi bibiri agira ngo bature igitambo cy’impongano y'ibyaro icyo gikorwa cyiza kandi cya cyagipfura yaragitunganyije abitewe n'uko yazirikanaga izuka ni ukuvuga ngo yohereje amaturo ni kwa kuntu dusabamesa hakaba yewe no gutanga amafaranga si ukugura umukiro ahubwo ni uburyo bwo kuvuga ngo mwana utere intambwe mirongo icyenda n'icyenda usanga nanjye ndigwe mwe nshyigikire umusasira dutibasabe ya muhe esanse muhe ikarita ya telefone nanjye ngira icyo nigomwa kubera impuhwe zawe zigisagirane n'uyu rero yakoranyije amaturo asabira abo basirikare baguye ku rugamba kubera ko yazirikanaga izuka koko rero tugeze ku murongo wa mirongo ine na kane iyo ataba yizeye ko abaguye ku rugamba baba bagombaga kuzuka gusabira abapfuye ntacyo byajyaga kuba bimaze ndetse byari n'ubucucu vuga ngo kwirirwa turi ibitamba asabira abapfuye iyi nzu ukariba ritariho ritemewe byari kuba ari ubugoryi ndetse no gupfusha ubusa iyo mari n'ayo matungo babagaga ngo ibiri amambu ntiyashidikanyaga ko hari ingororano itagira uko isa igenewe abapfuyiye mu bityo gikomezamo icyo gitekerezo kiboneye kandi gitagatifu cyo gusabira abapfuye ni cyatumye ategeka ko batura icyo gitambo cyo gusabira abapfuye kugira ngo bavanwe ku ngoyi y'ibyaha byabo iryo ni ijambo ry'imana bavandimwe rero bajene hano yudamakabe arahamya ko yemereze uko ariyo ndetse uhoraho yarabimutegetse ngo asabire abapfuye na yezu mu binyabiziga nyuma yaho byinshi azavuga ati icyaha cyose kirababarirwa haba muri ubu buzima ndetse no mu buzima buzaza uretse gutukarwa mutagatifu ni ukuvuga ngo ''muntu yabona imbabazi z'imana agihumeka mu ubuzima ariko kandi ashobora no kubabarirwa ngo no mu buzima buzaza'' ni ukuvuga na nyuma y'urupfu yababarirwa kereka yaraguye mu cyaha cyo roho mutagatifu ibyo tubisoma hehe aho yezu abihamya muzisomere mariko gatatu mutwe wa gatatu wa makumyabiri na kabiri kugera kuri mirongo itatu muzi matayo cumi na kabiri umurongo wa makumyabiri na kane kugera kuri itatu kabiri muzisomere somere ruka cumi na rimwe umurongo wa cumi na kane kugera kuri makumyabiri na gatatu iyi mirongo uko mwumvira ijwi odiyo mwagenda muyandika mukazayisoma hano yezu yari amaze kwirukana rohombi yari yaragize umuntu ikiragi byongeye amaze gutora intumwa abantu babona ko babuze amajwi ati yampaye nka dati abafarizayi n'abaherezabitambu n'abasaduseyi ati ko abantu bakomeje kwemera yezu ko tubuza abarwanashyaka ko tubuza amajwi batereka dusebye yezu. baravuga ngo ati ntiyikurikire uwo yezu muvuga ngo akijije wari warabaswe na ruhumbi ntacyo akoze ahubwo niwe shitani shitaninkuru yirukana udushitani duto mbese ngo umutware wa ruhumbi berizeburi niwe yirukana urumva batutse Yezu christ ko ari we shefu bagira ngo bamusebye kubera yararakishije uwo muntu Yezu christ aravuga ati nyamuneka ntago nkoreshwa na shitani ahubwo ngewe nkoresha urutoki rw'imana ububasha bw'imana ni nkaho yababwiye ati ngende mwana w'imanaarabwira ati murimo gucumura kuko icyaha cyose kirababarirwa muri ubu buzima ndetse no mu buzaza uretse gutuka roho mutagatifu gutuka Roho mutagatifu ni ibintu bitatu mu bifate bavandimwe icya mbere gutuka Roho mutagatifu ni ugupfa kurinda umuntu apfa yarahakanye imana burundu burundi muwezimana imana yarayihakanye ndetse ayirwanye no mu bayemera icyo bita gutuka aroha umutagatifu icya kabiri gutuka Roho mutagatifu ni ugufata iby'imana ikora ububasha bw'imana ukabwitirira shitan habiri y'ibyimana ikora ukavuga ngo ni ibya shitani hari abantu basebya kabona amasenge tu tugira gusabira abarwayi dutambagiza ukarisitiya ibitangaza byakorwa batemba ko akababeshye ni ibigirwamana iyo misaraba ni ibigirwamana nyamuneka bajye bitonda kuko gufata ibintu by'imana ukabyita ibya shitani ni ugutukaraho mutagatifu icya gatatu gufata ibya shitani noneho ukabyita iby'imana hari abantu bavuza mu bapfumu bakagenda ati imana yankoreye kandi ari abapfumu imana yankoreye irankiriza umwana hari ugera gutya akiba ati imana yankoreye sinafatwa umuntu akaroga umuntu yamuhuburoza agapfa ati imana yankoreye rwose nta n'uwo anyetse wa mwana namukinduye ibyo bintu bya shitani kubyitirira imana ni ubutuka no gutuka ari uwo mutagatifu ni ukuvuga iyo umuntu apfuye anangiye ibyo bintu tutarebye ihanye ni umuriruta zima aka kane kajyana no gutukaraho mutagatifukiriza iyo tubwira ni igihe umuntu yihebye yumva ko icyaha yakoze ari kinini gisumbya imbaraga imana kumva ko imana arempurisankwidashoboye ko ibyo wakoze aho wageze habi idashobora kuhababarira ko byarangiye mbese ko imana idashoboye rwose n'ubwo yashobora byose yewe ibyaha wakoze birayiruta umuntu agapira mu kwiheba atagarukiye imana ariko ni imana izi ibanga ryacu nyuma hari n'igihe umuntu uba waraguye mu ibyo yewe n'uwiyaguye aba arimo gusambagurika ati imana mbabarira aho ngaho ni ibanga rirenze kiliziya twebwe kiliziya igaragara twavande rero tubonye ko gusabira abapfuye bifite akamaro ko imana igira impuhwe haba muri ubu buzima ndetse kuyifite n'ububasha na nyuma y'ubu buzima twapfuye eee burarongiye gusubiza noneho ku buryo bufatika rohoza abapfuye zigaruka ku isi rohoza abapfuye zikiri muri purugatori nta na rimwe zigaruka ku isi ako mukumve rohoza abapfuye igihe zikiri muri purugatori cyangwa se imana yarabonye ko ari ba ruharwa bari mu muriruta zima ntibashobora kugaruka ku isi nta n'ububasha badufiteho na rimwe twabizirikanye niba gusoma ibaruwa ya mbere paul yandikiye abanyakoreyi cumi na gatanu umutwe wose muzabibonamo ariko rohoza bapfuye imana ikazigororera ijuru ari izavuye muri purugatori zikagera mu ijuru bakitwa batagatifu abo rwose bagaruka ku isi ntago bakumiriwe ntibagaruka ku isi n'umubiri wabo ni roho zabo ziri mu ijuru kuko ijuru si ahantu h'ubuso runaka ni umunezero ni ukubaho mu munezero ni ukuntu ijuru si ahantu ni ukuntu ntago wavuga ngo ijuru rifite ubuso ubu n’ubu ahubwo ni umunezero udashira gutura mu mwana uyirangamira amaso ku maso niyo mpamvu wumva abatagatifu babonekera abantu ndetse tujya tuvuga ngo bazana bacu batagatifu mpareka nawe n'imana ndinde inyumvise iby'imana ngira inama undengere untegeke bazana mutagatifu abari hafi yawe umpakirwe ku mwana unsabire ndeke kwicumuraho abatagatifu baturi hafi cyane kuko badakumirwa n'inkuta n'imisozi na disitanse n'igihe bageze kwa musumba bihe na musumba musumbamateka na musumba musumbahantu ntakibakumira twibuke ko heza ukwisita azutse kubera ko yarakujijwe asubiye mu ijoro yagiraga gutya aho abigishwa bari inzugi zifunze ntakeneye kwinjira mu nzugi mu miryango ntakimukumira afutumobiruakujigwe utari limité dans le temps et dans l'espace. Donc vous voyez que le jour au n'est jamais limité dans le temps, dans l'espace. Les saints, les saints abatagatifu ne sont pas limités, ne sont ni limités dans le temps, ni dans le temps, ni dans l'espace, ni dans l'intelligence. ni dalle range bageze ku bumenyi bw'ikirenga niyo mpamvu abatagatifu kubera badakumirwa n'inkuta n'ibiki bagera hose urugero ukiyambaza mutagatifu faustin we mpuwezimana yavugaga igipolone ururimi rwo muri poronye ariko ukamwiyambaza mu kinyarwanda akakumva bikira mariya yabonekeye abana bikibeho avuga ikinyarwanda kandi atari umunyarwandakazi ni ukuvuga ngo abatagatifu bumva indimi zose zose zo ku isi igihe zituranywe zivuganywe ukwemera ukwizera n'urukundo wiyambaza umutagatifu wo mu bushinwa wavugaga igishinwa akakumva rwose uvuga ikinyarwanda eeeh aranakubonekera uyakubonekeye avuga ikinyarwanda ukibaza ati mpu watabaye mu rwanda hantu nk'ubu ngubu biyambaza faustine biyambaza mutagatifu jean paul de la pape biyambaza mutagatifu tifite neza w'umwana yezu wavukiye mu bufaransa ntiyanize rwose zari pirimeri gusa ariko ukaba utavuga igifaransa ariko akakumva kuko bo bageze ku ndunduro y'ubumenyi ku ndunduro y'ubuhanga ku ndunduro y'ubuzima akaba ariyo nda niba bapfuye bari muri mu mubiri utazima ntago bashobora kugaruka ku isi byanyanditse kuva ngo abazimu ntibibaho nanone niba bakiri muri purugatori ntabwo bagaruka ku isi ahubwo twebwe isengecisho ryacu ribagirira akamaro iyo bari nanone uri muri purugatole uwo wagize amahirwe akanyura muri purugatole amaherezo ni ijuru ntabwo mugafata uwabonye purugatole akayinyuramo uwo nguwo yayimaramo imyaka igihumbi yayimaramo umunsi umwe n'ubundi iherezo na herezo ni ukuzagera mu ijuru kwa ngo purugatole ni igihe kimuwe z'imana na gahe imana yadushyiriyeho k’impuhwe zayo ndengakamere ahubwo tunabyisomere mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa gatatu duhereke umurongo wa mbere uroho z'intungane ziri mu biganza by'imana uruho z'intungane ziri mu biganza by'imana roho z'intungane ziri mu biganza by'imana kandi nta n'igitotezo kizongera kubageraho mu maso y'ibipfamutima bameze nk'abapfuye burundu barigendeye basa nkaho bagushije ishyano bagiye kure byitwa ko barimbutse nyamara bo bibereye mu mahoro ni ukuvuga bapfuye bari mu busabaniramanana aka kana mukumve ni roho z'intungane ntago ari roho zabaruharwa roho z'intungane ziri mu biganza by'imana tugere ku murongo wa kane mwumve ngo ndetse nubwo mu maso yabo y'abo bantu basa n'abahanwe hari abagira ngo upfuye yishwe n'iki yatotejwe ngo bahanwe bo bahorana amizero yo kutazapfa ntakantu mukumve barapfuye ariko ngo bahorana amizero yo kutazapfa kubera iki ubwo hari impfu ebyiri hari urupfu rw'umubiri ariko hari no kunyura muri porogatori ugakomeza amizero yo kutazapfa ni ku murongo wa kane mujye musesengura bibiriye ku murongo wa gatanu ngo nibamara guhanishwa ibihano byoroheje nyuma yo gupfa nibamara guhanishwa ibihano byoroheje iyo ni purugatori nibamara gusukurwa nibamara kunyuzwaho inkuyo bazahabwa ingororano zitagereranywa imana yarabagerageje isanga bakwiye kubabaye ku murongo wa gatandatu haragira hati yarabasukuye nka zahabu mu ruganda purugatori ni nko gushonjesha gusukura kunyuza inkuyu gukura ikintu cyari cyarafasheho urubobi umugese ugakuraho uwo mugese n'urubobi kikaba kizima gitaraga kikabona gukoreshwa cyangwa se kujya ahabugenewe muzasome igitabo cy'ubuhanga ku gatatu murongo wa mbere kugera ku wa cyenda rohoze ntungane rero ziri mu biganza by'imana nako karasubijwe ko rohoze n'impapuro igihe zi tegerejwe gusukurwa n'ubundi ziruhukira mu mwana ikibazo cya kabiri igihe umuntu apfuye igihe umuntu avutse n'undi warapfuye uba umuvukiyemo rekada imana irarema ntiremarema imana irarema ntisudiranya ntabwo umuntu uvutse imana yasudiranya ngo abe ari wa muntu wapfuye ugarutse icyo gihe iyo ni imyemerere y'ababudisite abantu bo mu buhinde no mu gace k'ubushinwa za nepari ibintu nk'ibyo nibo bemera cyitwa la reyekarinasiyo de zame cyangwa se la taransimigasiyo de zame bagira gutya bamwe ntibarya inka buri nka wenda ni umuntu bapfuye ngo roho yiraza yijya mu nkira avuka twebwe si ibyo twemera ukwemera kwacu ni umuntu apfa avuka ari we ari ikintege ari inika ntihasimburwa ntago ari undi uba uvutse muri nge wapfuye oya ndi ntihasimburwa ndi ikinege ntabwo ndi kopi ndi kirishe ndi ikintu nk'uko umuntu ahanagura amafoto ntabwo ndi ikinege ndi orijinale ndi umwimerere mu mana n'undi akaba umwimerere twese kandi twari rimwe mushyoyimana iki rero tugikuremo kiriziya nticyemera ukwemera kwa kwawe nuko umuntu ni ikinege ni nike ni nike ni orijinali cya gatatu ko dutegereje izuka ry'abapfuye rezo abapfuye kuva kera nakareba ari hehe twabizirikanye mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa gatatu ko imibiri yo yashangutse ariko roho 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 ziri mu biganza by'imana kandi roho ni umwuka ntago ari ikintu materiyeri si ikintu gifatika niyo mpamvu tutagereranya roho nk'ibintu wapakira mu mufuka ngo biruzuye izo roho z'intungane ziri ahitwa muri purugatori igihe zigisukurwa zaba zarangije gusukurwa zikaruhukira mu mana mu ijuru mu ijuru iyo roho zaba ruharwa ziri mu muriro utazima kuko umuriro utazima imana ntiyawuremye ariko amahitamo ya muntu ashobora kurema umuriro utazima none aho dukomeze ese ko hazazuka abari hehe aha ese hazazuka n'abari mu muriro utazima hazazuka n'abari muri purugatore n'abari mu ijuru se bazazuka yego abantu bose bazazuka abantu bose bazazuka muzabitsa no muri matayo makumyabiri na gatanu aho yeza avuga ngo ku munsi w'urubanza ni amasomo tuzirikana ku cyumweru cya kirisite umwami kiranegereje aho yezu intama w'imana azatandukanya abantu nko ku asobanura intama n'ihene ngo intama ni abeza bazajya iburyo bwe ihene bajugunywe ahagereranywa n'ibumoso abagereranywa n'ihene nako ni ihene bivuze iki bivuze ko ku munsi w'urubanza ku munsi wa nyuma abantu bose bazazuka bamwe bazukire ikimwaro umuriro zima abandi bazukire kujya mu ijuru iteka ryose hano rero bavandimwe mwumve ko hari imanza ebyiri jijoma ebyiri hari urubanza rw'umuntu ku giti cye umuntu apfuye imana uti uyu yaragerageje ariko ntanyure muri porogatore kuko hari utwo uyu se ntiruharwa byararangiye mu muriro utazima uyu ni intungane burundu burundu ijana ku ijana ako kanya diregito ma mwijuru ni ahantu hatatu ni ibyerekezo bitatu iyo umuntu apfuye imana ihita igena iyo umuntu agipfa akagishyira mu mwuka iti uyu yaragerageje ni purogatori uyu wapu yararunereye yarabijambije umuriro utazima uyu nguyu ni umwere umutagatifu intungane nahite ajya mu mw'ijuru ku munsi urubanza rero ni nka jijoma iniveriseri urubanza rwa rusange imana izerekana icyatumye wa undi ajya mu muririro utazima ngo nuko baba bazazuka bose twese tuzazuka imana yerekane ngo dore icyatumye ujya mu muririro utazima dore icyatumye unyura muri purogatori dore icyatumye ugera mu ijuru mbese ni nko kwerekana ko imana ari intabere ku munsi w'urubanza ni nko ku nange kuvango ni nko gutanga umugabo imana ikabyerekana nk'uko wareba kuri televiziyo ngo dore ibyawe dore ibyawe dore uko bimeze hazazuka aba arihe cyo ndagisubije abari mu ijoro se nabo bazazuka yego maze kugisubiza bere imana yerekane impamvu banazutse n'impamvu bahembwa ijoro nituzazuka se tuzamenyane nabo twari dusanzwe tuziranye ahubwo se ugira ngo kumenya nabo twari tuziranye gusa oya tuzamenyana na bose bazaba bagabanya ijuru kuko tuzaba tugeze mu buvandimwe bwuzuye nta makemwa twese tuziranye twese turebana kandi twese dushengereye imana ubuziraherezo ndumva no mu gitabo cy'ibyaha ishuriweho hano intumwa hahandi bavuga ngo ku munsi mukuru wabo utagati fufu zitwara ibizirikanye ngo bavuye mu magorwa akabije abameshe amakanzu amaraso y'intama ngo abo bavuye mu ndimi zose mu miryango yose mu moko yose hasi bahita barambarara barashengerera imana bati ubwami ububasha n'ikuzo n'ibyawe nyagasane tujya tubiririmba mu misango kuko ubwami n'ububasha ikuzo ari ibyawe nyagasani twese tuzaba tuziranye twuzuye ubumenyi twuzuye urukundo twuzuye umunezero twese turi abavandimwe imbere y'imana umubyeyi udukunda icyanyuma rero umuntu uturiye isengesho atari muri purugature rijya heya twabizirikanye mu gitabo cy'abamakabe ariko kandi hari n'umuntu wanditse agatabo keza cyane kitwa roho zo muri porogatori zarambwiye imana yarabimweretse na rohozo muri porogatori zaramubonekeye ariko barageze mu ijuru ni uko isengesho turi umuntu yarageze mu ijuru kuko ntabwo dusabira batagatifu ahubwo twe turabiyambaza baratuvuganira baba baragezeyo wamusabira iki kindi se yarageze ku ihirwe rihoraho niba nturiye umuntu misa uwo yarigereye mu ijoro mutagatifu iyo misa igirira akamaro abandi harimo n'abatagira babasabira cyangwa se bafite bene wabo batemera na misa kuko misa ni amaraso ya kirisitu ni igitambo cya kirisitu cyaturiwe bose abemera ntabatemera ni ukuvuga ngo isenge rituriwe uwageze mu ijoro y'itw'umutagatifu rigirira akamaro abakitaguza muri purugatori abakiriya kurwana no kurangiza isukura niba ntuye isengesho mpisa nyamara umuntu yari yariyikiriyeho umuriro utazima ntago ari imana ituboha nitwe twiboha icyo gihe bya sengesho nta nicyo byamumarira ku isengesho ntago ryakura umuntu wageze mu muriro utazima ngo riwumukuremo ubu uri mu muriro utazima biba byararangiye nke ni irerevesibule ntibisubirwaho iryo sengesho rigirira n'ubundi akamaro abari muri wa wundi ntacyo reba rimumariye niba nzabiwe muri purogatori rimugirira akamaro ndetse rikagirira akamaro n'abandi kuko mbisa ari iya bose Ndumva ngerageje gusubiza gutyo rero bavandimwe dukomere ku kwemera kwacu muzi ko hari aho tuvuga ngo nemera n'urusange rwaba rw'abatagatifu abatagatifu urupfu rwaratsinzwe ruzatsindwa kandi uzarutsinda n'uzemera kirisitu akamukurikira akamukurikiza kandi akamwamamaza dusabirane nyagasaniyezo ni abane namwe muri kumwe na pabiri teofile n'iyo nsenga